icyambere ni ukumenya ibyatuye ishimwe igihe utaramenya ibyatuye mu buzima bwawe aho ntuzabimenya nutangira ngo isi izakumenyera ibyatuye wowe uzaba upfuye nutamenya ibyatuye ku buzima bwawe ku buzima bwa nyamwiza ntazagutekereza ibyawe nimba ari muntu yihangane uko ninyigashe hari ikibazo se ahubwo ugize amahirwe nimuzamure ibiganza yende murimo kwitekerezaho kubimenya nibwo buzima fitama nuwiwe nawanuwaje umzima nawe nihina jenda tisakosi la tesi pepase kubimenya nibwo buzima fitama Nimo samu regera tanga haleluya mfuka ibindi Nimo mfuka ngo haleluya Haleluya Sama hey Hey Ibyari byafuye nibi Bene eh Bari bakoze ibindi bitatu Bari ya maturo na economy Barese Kandi nta kintu kigoye gukoresha economy nabi Nubundi wagushize muri finance yigugu ukarya amafaranga baza uzuruhukira muri gereza Management hindukira na mugenzo umubwire ngo uzirinde gukoresha ubutunzi bwawe nabi murebe sikunda abahezi ubutunzi marangiza reba mugenzo umubwire ngo irinde jirinde sana hesita kubimenya nibwo buzima yaya bisama uradashira ekonomi esata batikoze sabubi Naya mukasu yana tunulula aravuga ibintu biratuye ariko nabuze umwana imana yazibishinda ariko hari byapfuye iwanyu mu muryango uvuka mu nta byapfuye bivuga se nindi utabize habe n'ubuzima bwawe na urabize ico ni cyambere kigira kabiri ngo bakoreshaga abakristo ngo wanawafanya zambi za usherati mumumenye mumwiyeke uyo shetani enda Adamu na Eva bashagireka nabuna kitu Hallelujah. Zibiri. Zikwareka ibintu bipfuye. Ni wowe ufite umuti. Ni muzamuri ibiganza. Abaki afite amaboko. Ni muvuga ngo Hallelujah. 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 Yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Uli ni umba ni kuabudu. Uli ni umba ni kuabudu. Yeah. Yesu uli ni umba ni kuabudu. Uli ni umba ni kuabudu. Uli ni umba ni kuabudu. Sosi kabisa. Nta bindi birungo. Yesu yabaye ikirungo cy'abantu bose batuye kwese. Ni salala ngayasi. Icya gatatu yewe. Jambo la tatu. Icya gatatu. Igala sika sobane. Imana ituheza abanyafurika bamenye ibyapfuye mu buzima bwabo batangire kumenya abantu babijana
ntayandi makuru ni mubi jana ishiro ishiro ni mu ijambo ry'Imana icya gatatu icya gatatu apaso ngarambe jambo la tatu ana ravuga ngo mu nzu yawe wanzibyita ariko nuyifunga hari kintu uzubyigira ku mana kigira isoni kuko ndazigira yarangiza ikavuga ngo ahubwo n'uyu nashakaga yemi nimureke tugumuka n'Imana uzamuka ishiro ukora ikintu Imana yo nyine ivuge ngo nubundi nyine naba bari bakenewe namukiriza umuntu umubwira ngo aha waje ni ishiro uratahana igisubizo uyu munsi wano igisirimba sha mama ana alipanda shi Mama, I need you. Mama, Anna. Mama, Anna. I need you. Mama, Anna. Mama, Mama. Mama, Anna. I need you. Mama, Anna. Uitwa, uitwa kwa samwe Mali, mwana wa elukana Unitokana na mama yake Uitwa, uitwa kwa samwe Mwana wa elukana Unitokana na mama yake Mama ana Mama ana Anipanda silo Nimusamu ni mikasi Nimusamu na we Hallelujah Mungu akafungua. Ibikorwa byo kwizera. Izabituma Imana inyeganyega mu ijuru. Havuga ngo nakuja haraka kufungua. Ntabwo ari amagambo menshi. Ntabwo ari icongereza. Ni kazi ya Imana. Nasengala le tatanda. Warangise. Waravuka. Kuvuka ni kimwe. Kuzuza umugambi. N'umuhigo wahize. Ni kimwe. Ntabwo byoroshye muri detare yo kubona umwana warangiza icyo wavuze ukabisohoza n'ubu hariho bamwe bafite bavuye Uganda bafite amadeni yo mu rusengero basize Uganda abandi bavuye muri Congo abandi Burundi basize bahise n'ubu arabakurikiranye yanditse mu gitabo hindukira mwene wanyu umubwire ngo sindaye wasize icyo ni nk'icu Nimushake ndimuhindukirane ariko umutima akora kugira ngo bararisize. Kata. Pomola mambo. Kisi kaso de trasheni forme. Carte de bande. Ndanezerewe matayo. Mama ana. Nimuvu. Nimusamuri bikaza. Nimuvuga ngo hey. Hallelujah. Nikanga sangaya. Ningala tanda. Kulusulunga bata soya. Viva au PCC. Egao masika. Aye. J'assiste ce qui peut passer. Warangiza musigayo. Hara handu nabasize. Kwa gatatu. Hara majwi. Hari ni ijwi. Kuna masauti. Na kuna sauti. Amahirwe. Iyo wamenya kwicisha bugufi. Abakubanjirije muri tere bazabakwigisha uburyo wahitamo neza hitamo neza hitamo Yesu naho satani we numubeshi iraje imana kandi igihe imana yarenye umuntu yaramuhaye ibimukwi ariko abantu bazabataka mu rusengero imana ibaheze kurama muzamutaka neza Imana ibaho umugisha baza bataka urusengero. Hakika ya Mungu. Uzura kurikira kuri online kwavuga ngo kanisa hili kabisa. Ni muzamu. Dorishad. Ni muzamu. Ni mukomere Imana mashi. Wa musigayo. Aho yasizwe hariho umuntu
mubuzima bwawe ntukabura umuntu reka mbege hayi kofi we maisha ni mwako mungu akupatie mtu wabona abantu bakagucanganyikisha ariko umuntu kuko imana yakunza bari mwisi byatumye itanga umwana wayo yatanze abantu yatanze umwana kuva uyu munsi wa none muri iri joro ry'ubusaba imana iguheza umuntu halelala sanga mbitangaje ku mugaragaro kumama imana iguheza umuntu kuwa kane nahuye n'umuntu yama amberi kiraro kintu narimbaza imisi isengera nuko ndabivuze kuko ni byiza narimaze isenga mana uzankingurira umuryango nzabona gatuti kumushumba witwa Julien Kabanda nzakagereho ndasenga imyaka itatu yarishize ndiko senga imana impoza numu yamambwira tiwe tugende hariya tuje gutara nahima ndasenza uyu mugoro imana iguhasa umuntu ngomare kuwashika gutya icyatangaje naje nama nigira karume nugera hano ntukabe kazitereramo uzitora nama ngenda gahoro gahoro ngomare kuri ku muryango hari abaporoto kuva natangira kugenda ku isi nabonye abaporotokole ahantu hitwa Lubumbashi no muri Zion Temple kwa Dr Paul Kitwaza haba abaporotokole baza bakujana ukazugera ngo wageze mu ijuru kero utaragerayo na hariya no hari abaporotokole bakakujana ariko manwe na habandi yewe dufite amavuta y'ubupasiteri dufite amavuta yo kubwiriza dufite amavuta y'ubudiyakoni aho kugira ngo ufate umurimo umwe ukuri mwama wicara n'akazi wanyu ntakukora nawe ubwawe warangije ishuri ntuzi uko ashaka no kwihangira imirimo ntiwihangira imirimo guhinga inanasi ntiwazihinze ibijumba ntiwabihinze ibirayi ntiwabihinze aho niki kindi ibitunguru ntiwabihinze niki kindi akaremba ubunyobwa ntiwabuhinze no mu rusengero riye ibintu byose ni swata Sirama gasirimba sha. Gwira. Mukai aratambuka mukozi w'Imana. Mushomba hari yambavuga ngo yewe bobo mbabonye umugabo nkunda we yashyize kitaga nama kubita ku mutima umuntu akakubwira ngo aragukunda ni musamu zamura ni matashari nagiyeyo ni wowe wagiye se zamura nimuzamure ibikasa nimutume ngo haleluya uzubwiriza bose bahagaze natwe twamenyereye abavuga butumwa basaba kuzamura ukavuga ibintu utarufite na uzi kubwiriza umuntu akaza kureba gutya mugasa nkaho mwarakoroganye yamavuga ngo protokole muzani Matayo come here quickly ni musamuri bikaza ko ndashima imana icyo usengera n'icyo umaze iminsi usengera uhumure nubona umuntu arakikugezaho tikene abantu ndahanuye uyu mugoroba w'uyu munsi wa none imana iguhasa umuntu ni musamuri bikaza haleluya sama hey asangala la salo ampeze iminota icumi iyo baguhaye ahantu wasengeye ukabona guhaye gatuti abakinyi iyo agiye gukubita kufura
Azai panganis. Ikami genda nes mungun. Urusundur. Ukabana kurugira guki. Muminota chumi yampai. Navuzin. Nimusengereza microphone abwira ngo komeze. Vuga 15 arambwira ngo Matayo komeze. Vuga 25 Matayo komeze. Arahaguruka. Ati ko murumva kuko ubu butumwa yazanye nari mfite topic nzagandira muri Harare ku cumweru. Ivuga ngo iguhaye humure. Wareka kuyumva nzayivuga. Na hiyo topic imana yanzukije mu ijoro ryo kuwa gatatu iramzutsa tuvuye hano mu gitaramo saa 8 irambwira ngo umva ijambo kubwiye ugiye kandi kubwira abatuye isi n'abanyafrika n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ugandi ubabwire ngo mbahaye ihumure ku cumwero muhandindire ndabwiriza ndasengesha imana ni guha umuntu azakugeza utase reka kwirengagiza umuntu kuko umuntu ni wagaciro nimba ubyishimiye komera imana amashi kandi imana iguheza kwizera kw'imirimo samari nindi umuhamagaye imana samari we arakango kagwirukakira kwae kwa muzee aliyeanza kazi uri mukwirukakira ninde banza mubakubanjirije mu bikorwa Habe no mu buyobozi bwa government ababubanjijemo ni ba senior uzugenda ubegere bakubwira ukundi ikorwa kiza gikorwa katika huduma za kanisa bakwigishe ibintu by'ubucuruzi turabimenya habe no kucuruza inyanya turakamenya ukundi baza bakira ba customer genda ahandu bagukora seminar ukundi baza bakira baza batanga customer care inyanya ushobora kuva ku nyanya ukagira iduka ukazuja Dubai ukaja kuzanaza gypsum warangize warangira kandi aramubwira ngo ntago naguhamagaye gypsum ndi muzizi zirazaza zubaka ama plafond pano tungutu twatplex gypsum zazifa mu Butaliyani no muri Dubai nizo nubakishije itorero hariya ngiye gushiramo online mu misini ngo bizagenda gutaho ndi mutoya se n'icetse no kurukima fite imyaka 46 fite diplome zibiri kagira na Yesu ruta byose ni muzamu n'icetse no kurukima zamuri ibiganza ni mukomere imana amashimeshe samari ngaraza kandi mbasha kweli akauliza eli muzamu umeniita aramubwira ngo sinaguhamagaye ngo arogenda kandi ayi ubona umuntu wakubanjirije aguheza imiyoborere myiza ikindi cyo kinyesha cyabatunze kwizera nubona umuntu ibyawe bizatungana nubona umuntu uzagera kure nubona umuntu azagusobanura ibyo tazi ndasenze uyu munsi wa none imana ya Israheli ikorera niyo ukorera iguheza umuntu gusa ndacyari ku muntu ni mukomere imana amashimeshe cyane sauti katokeya aramubwira ngo niyongera kuguhamagara umubwire ngo karame mwana amufungurie password umugaragu wawe ndi hano nimumva bako y'ubwami bw'ishuri ico utazuzuki uzugeheshwa nabandi twese twagiye mu ishuri jaho nakuriye ishuri ya mbere twize ntabwo twize gardien kwagaza twama twinjira muri kwanza primaire yina bana sewo kandi twagaza twandikira hano niho twagaza twandikira ama pipita yaje nyuma ukama wandika gutya ikayimwe ikabirarangiye ariko imana itugirira neza nubwo twari mu cyaro iduheza ubwenge n'abatwigishije nigishijwe n'umugabo umukozi w'imana pastor Yohana no wanigishije ubwenge mfite muri uyu mutwe ni wafunguye password menya kwandika menya no gusoma ahari n'abamukomokamo atuye kacira imana imugirire neza ni mwalimu wangu akisa yaranigishije akora ku imana warangiza aramubwira ngo naguhamagara hari amajwi bumvise ariko harijwe harijwe ndasenze uyu munsi wa none amajwi amazi imisaha yo gusakuriza imana imanurijwe kandi iryo jwi rikwinjize mu gisubizo
abaye bashumva ni mukomera imana amashimeshi cyane sikuyo ni yashangwe na furaka waminifu watakapo pumuzishwa sikuyo ni yashangwe na furaha waminifu watakapo pumuzishwa magonjote watavikwa mili mipya isiyo na mili ya magonjwa wagonjwa wote watavikwa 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 mili mipya ya magonjwa wagonjwa wote watavikwa mili mipya isiyo na mili ya magonjwa kwizera kwa kabiri nababwiye no kwizera kwa gakiza Yesu ngo arimo kugenda munzira hari umuhungu witwa Zakayo ibindi bitatu byiwe ngo yari imenye amenya ko ari mugufi akagitambua kwamba yeye ni mufupi ijambo rya kabiri ngo yurira igite Yesu aravuga ngo uyu muti agiye kungeza ku musaraba giye kitaragera ngo ashike nukora ikintu Yesu azavuga ijambo ndasenze uyu munsi gira icyo ukora ijuru rigire icyo rikora wa mugore ngo wari ufite ideni imbaraga za Isirayeli zakoranye n'umugabo we ngo ariko asiga amadeni ngo ahwanye n'abana babiri mu busa busa naho butari igisubizo ariko kipfuye kuba gihari hazakenera umuntu kugira ngo avuge ijambo abwira Elisa ati mfite ikibazo kandi ndawagikemura sikiliza abari Aye, man, duweze umuntu. Man umpe umuntu kandi. Neshwa hano, kwizera Yesu, niringire, babasize, ubatiwe, n'umukiza umunda, Yesu, ubwo afite. Ngiye kurangiza. Neshwa hono kwizera Yesu ni sala tesa la bandalo babasize mbatiwe n'umukiza umunda Yesu ubwo afite hey data we Yesu seruka kubwako bwawe kandi uvuga ijambo. Uvuga ijambo rimwe ubuzima bwacu bitubere impamba nihemo misi. Uvuga ijambo rimwe ya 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 ubuzima bwacu mana we bitubere impamba nihemo misi. Uvuga ijambo rimwe ubuzima bwacu Tuveri mamba ni ngomisi Ugijambo rimwe Ugijambo rimwe Mana we Ubuzima bwacu Hallelujah, hallelujah Tuveri mamba ni ngomisi Ugijambo rimwe Ugijambo rimwe Mwami Yesu Ubuzima bwacu Mwami we Tuveri mamba ni ngomisi Ugijambo rimwe Ugijambo rimwe Ubuzima bwacu Nituweri mamba ni ngomisi Vugijambo rimwe Vugijambo rimwe Kubuzima bwacu Nituweri mamba ni ngomisi Vugijambo rimwe Kubuzima bwacu Nituweri mamba ni ngomisi Vugijambo rimwe Kubuzima bwacu Tuweri mamba ni ngomisi Vugijambo rimwe Vugijambo rimwe Ayiwe Kubuzima bwacu Nituweri mamba ni ngomisi Zakayo Ururuka uyu munsi wa none Agakiza gatashi wa Ndasenze isengesho ry'ubu busabane
kandi rikongana kumusozo imana ya Israheli idakiranira ijoro rigira neza kukuba wageza hano kicara ukageza ya masaha habe nuwatashe wese imana ya Israheli ivuga ijambo rimwe arancokoje sente kandi zanye ibindi bi haje turirimbo kera two kuganya kandi nitwo twa tutuma imana iza vuba igatangira kuvuga makuru twagaza twishyiraho mu maombi ku kiwacu wumva hariya nko mu nguni umuntu akaririmba ko turirimbo two kuganya undi akaririmba hari ukumva umuntu aravuze ngo sikia umva makuru waye Yohana ni igisirimba uturirimbo two kuganya ila setas wira bandu Ikiye kagerera langise miryango yayigulwa iturindirire otuyingire yokoko tugayimba nabo bamalaika langise miryango langise miryango kwino iturindirire Tugayimba nabo, babalaika.